Ibyo byari ibya kera. Erega turagira ngo hatazagira undi muntu uza akamudutanga kandi. Munezero, humura ko twaguhaye irembo, ariko umwana ntarakura, ntabwo twasabisha umwana uri mu mugongo, kandi nakwemereye ko hano dufite izindi ngumi. Ni kubera iki ushaka umwana bahetse? Reka dusenge. Ushaka kubonekerwa se? Tata mwiza udukunda, ukiranuka, uraheraho mu ijuru, ni wowe uzi umuryango wa Sebanana, kandi uzi ko utamuremeye kuzahera ku ishyiga. Turakwinginze rero ku bubasha bwawe, uko uvana umuntu mu rusoro rutabugaragara, nanone wongere wigaragaze, Florence abe inkumi ikwiye umugabo tukiri muri iki gitaramo. Nari mfite n'iyindi nama. Indi nama? Ngaho nayo tugere twumve ko ari ikitumarira. Nakwitegereje mbona umeze nkanjye neza neza, nawe inyuma yawe ntuhareba, ni kimwe n'uku kwanjye. Ndakomeza njye nkurebera hariya, nawe undebere hano. Inyuma ndabazi. Muri abo rero uzi, nagira ngo untizemo umwe, kuko hari abantu narebye bazi gusoma, basoma inyuguti bakazitezeranya zikabyaramo ijambo ryiza numva nshaka kukubwira. Ushaka ko nguha umuvugana? Muri bariya abadamu beza bari hariya. Sinana abadamu gishaka. Oya, hari ubundi nari nigeze mvuga. Abadamu bari hariya nabarebye mbona bagomba kuba bazi gusoma. Abarebye mbona bazi gusoma. Ngaho nabegera umugabo. Ndebera umudamu uzi gusoma, ariko muri Bibiliya. Bibiliya gusa ntarenze aho. Muri Bibiliya ijambo. Reba hariya bari abadamu. Louise akira. Louise aradusomera, afite telefone cyangwa Bibiliya? Irahari. Dusomere mu Itangiriro igice cya 34 umurongo wa 9. Itangiriro 34 umurongo wa 9 aratubwira ngo kandi mushyingirane natwe, mudushyingire abakobwa banyu, namwe murongore abakobwa bacu. Bongeraho ngo ngirye ijambo ry'Imana. Mubyeyi, nagira ngo unyemerere iri jambo ngiye kukubwira naryo ndivuge mbanje kugutura, kandi urananyemereranye isogongere kugira ngo numve ko ikugezeho koko ikwiye ijambo nshaka ko tuganiraho. Iri jambo ndagira ngo wa mubyeyi bongere bamumpere indangururamajwi, umurongo wa 10 wihorere, n'uwa 11 wihorere, ujye ku murongo wa 12. Umurongo wa 12 w'igice cya 34 cy'Itangiriro aratubwira ngo inkwano n'impano muzanyaka uko bizangana kose nzabibaha uko mubinyatse, ariko munshingire uwo mukobwa. Ibyo byari ibya kera. Erega turagira ngo hatazagira undi muntu uza akamudutanga kandi. Munezero, humura ko twaguhaye irembo, ariko umwana ntarakura, ntabwo twasabisha umwana uri mu mugongo, kandi nakwemereye ko hano dufite izindi ngumi. Ni kubera iki ushaka umwana bahetse? Reka dusenge. Ushaka kubonekerwa se? Tata mwiza udukunda, ukiranuka, uraheraho mu ijuru, ni wowe uzi umuryango wa Sebanana abo, ni wowe uzi igihango dufitanye, waraturemye uradukundanisha, uduha umugisha. None uyu munsi tuje tubasaba umugeni Florence Iraha, ni wowe uzi ubuto bwe, ni wowe uzi ko yavutse ari umukobwa, bisobanuye gukobwa. Uzi neza ko ari mukobwa jana, uzi ko ari mutumwinka, kandi uzi ko utamuremeye kuzahera kwishyiga. Turakwinginze rero ku bubasha bwawe, uko uvana umuntu mu rusoro rutabugaragara, nanone wongere wigaragaze Florence abe inkumi ikwiye umugabo tukiri muri iki gitaramo. Tubigusabye twizeye mu izina rya Yesu.